abandwanyije nabagikomeje kundwanya nimugire humura mutuze byararangiye ubane imibanire yange nura mugabo yararangiye oya ngaho nimutuze mutuze nabandogaga mutuze mukuru wawe kubera iki yagushobekaga ku mugabo wawe ubwo ni kuri bofrewe akamubwira amagambo aho kugira ngo ahubwo agufashe kugira ngo akurindire rimwe nibyo atazi akugirira ibanga kuki yahitaga bivuga ahubwo jyewe yamarira yose n'inyuranyuriye nkanarira mbwira mukuru wanjye ngira ngo ndikubwira umuvandimwe wanjye naho ni nkomoko yo kurira nibyo nibitumya ntuka niwe bivuyeho nuko narahindukira nkarira nti mwene mantuzi bakaga mfite n'umugabo arantutse ni rwose ibintu byo gushaka nimutanga ibitsina byanyu mwabagore mwe bamwandayamwe ariko mwirinde kugaburira abagabo urumva mwirinde kugaburira abagabo mwirinde kwambika abagabo umugabo agomba kwiyambika agomba kwigaburira akagaburira nabandi urumva akagaburira nabandi umugabo nukora akitunga gatunga nabandi izo nizo nshingano z'umugabo rero ngewe simbwindaye ngo nizireke ku nizitanga igitsina cyari ariko mwitanga amafaranga yanyu mu mufuka umugabo ni ugomba kugutunga ni ugomba kugaburira niba yanyanze nk'umugore akaguhungiraho wiyimuha amafaranga kuko uri muramugira imbwa urumva uko yamuha nawe je azagushirana nawe wagutaje ku wundi uyafite urumva icyo cyorezo rero kigomba gucika kubindaya ko sinakubiza kubindaya ariko ndakubiza gutanga amafaranga yaho umugabo uramutunga kugira ngo agukunde kubera iki uramutungira iki abamuha agahimbaza musi kiki kuko yamurongoye neza se ubwo rero ko gahimbaza musi nyine niko kari kubashuka agahimbaza musi ntabwo agukunda urumva ntabwo agukunda n'ubundi igihe kizagera gute ayisangire babandi bamwishyura oya n'abatamwishyura erega nabo barakunda ariko abagabo bose ntabwo baca inyuma abagore babo aba baca inyuma ni nka 5% oya niyo yaba namuca n'inyuma ibyo ntabwo bijya bisenya urugo buriya niyo mpamvu uzajya kubona ukabona umugore n'umugabo babafatiye muri logi umugore agahita aza akabwira umugabo we kandi bamufatanye n'undi mugore yatambwiye ati sheri ngwino twitahire kandi amufatanye n'undi mugore noneho umugabo wo wa mugore ahita amubwira ati sanga uriya mugabo agutware fata utwawe ugende ntunyinjire mu rugo ubwo bivuga ngo rero nta mugore ujya usenya kubera ko umugabo yasambanye ntibibaho nta mugore ujya usenya kuko umugabo yasambanye ahubwo umugabo arasenya kuko umugore yasambanye abajemo kwikunda cyane barikunda nyine abagabo barikunda niyo mpamvu ntabwo urukundo afite ari urwawe ahubwo icyo azareba cyose akagikunda azakigirira amarangamutima ahita abona ko kimukwiye niko kwikunda kw'abagabo niyo mpamvu na wa wundi yasize mu rugo agiye gusambana nava gusambana akagufatana n'umugabo nawe azaza gushyiraho urubanza rwo kuko asambanye kuko yikunda cyane arumva ko ibintu byose bigomba kubibye arumva ko rero aragukunda akagushyira mu rugo ukaba adrese adrese yo kumaza ngo ariko utahaye ufite umugore kuko ntagazerekana zandaya zose yego umugabo araza yava ku mugore yamurongoye yamuhaye amafaranga yakugaburiye inkoko nta posho watanze wagera mu rugo umugore yakubwira atako ko iki n'iki n'iki cyabuze abandi bagore bazi gukora wowe uri ikinyabari kirirwa cyicayeho ngaho urirwa untesha umutwe kandi aho avuye nuko bamugaburiye bamuhaye ibintu byose bamuhaye urugendo nose we nibimara kugushirana si byo abanyarwanda baciye umugani ngo inkoni ya mukeba ngo uyirenze urugo nibyo baciye uwo mugani n'icyo usobanuye usobanuye yuko ngo inkoni ya muke inkoni ikubise mukeba yirenze urugo impamvu yirenze urugo ni ukugira ngo nawe itazagukubita urumva ni ukugira ngo nawe itazagukubita ayo mafaranga uri kumuha namara gushira azajya ku bandi niba unakoze ikosa ryo kunca inyuma niba ukoze ikosa ryo kuntwarira umugabo wikora ikosa ryo kumutunga kuko ayo mafaranga nagushirana nawe azaguta wagira inama umukobwa wo kujya kubabwira inama umukobwa ufite amafaranga kujya kubana n'umusore udafite amafaranga nuko amukunze umusore udafite amafaranga umukobwa akajya kubana n'umusore ariko umukobwa afite amafaranga arenze ayo umusore afite ari njye uzi ko nabigenza nagukunze nta mafaranga ufite uri umugabo
nakubwira ngo ntere nda yayandi nari kuguhanya tungishemo umwana nkubyariye aho gusabyise ko mubana erega buriya iyo ufite abana aka kantu aba bagore bakamenye iyo ufite abana babiri batatu umugabo akakubwira ngo aragukunda bya bindi uvuga ngo ugiye guhahira abana ngo ngiye gushaka umugabo ngo abana banje babone uko babaho ntabwo aje gukemura ibibazo aje kongera ibindi kuko azagusigira undi agende urumva ibyo mwita rero ngo ngiye gushaka umugabo ngo kugira ngo anderere abana aje kongera ibibazo mu byo warufite nagaje kubikemura nyine naye nakubajije ko ntarumva umuntu uvuga ngo mama ni ijuru ritoya bivuga ngo rero ijuru ritoya ku mugabo ni mu maguru y'umugore n'ijuru ritoya ku mugabo umugore ni mu maguru y'umugabo burase n'icyo bavugaga nge ndumva aricyo gisobanuro kubera ko mwasezeranye urukundo rw'abantu babiri mutashyizemo inshingano z'ibyo muzakora ibyo rero niyo mpamvu mugira hagati bikabananira arakantu yavuze yaravuga avuga ko ngo mu gihe umunsi baba aza ngo babane bakora ubukwe basezerane ya umugabo yanyuze ubugande mu gihe yaravuye muri Amerika akaryama n'undi mukobwa akaza aje gushyingiranwa n'uwo ngo avuga ati n'ubundi yari afite ingeso mbi none se ubundi ko ngiye muransetse ga mujye mworoshye ibibazo hari imiti korohereza hari nigukeza burundu mujye mu mwibohereza ibibazo ariko bitavuze ko byakoze iki byavuyeho umugore wakwihanganiye yavuze ko anigiye baba bamaze kubana yagize ataha agasanga muri bage ye harimo udukingirizo twakoreshejwe aramubwira ngo se bimeze gute aravuga ngo ariko ubwo ndashaka gusenya reka mureke simuwaze ibintu byinshi akihangana umugore se afite gahunda yo kubaka ahubwo njyewe numva mwakagiye mutugura mukaduha n'abagabo banyu bakatwitwaza ahubwo uwo mugabo ni imfura umugabo wibuka agakingirizo ntakuzanira uburwayi abafite uwo mwanzi aba bagore birirwa bagaburira abagabo nibo bari gutuma abagabo babimbwa aba bagore bafashe inshingano zo kwirirwa mutunga abagabo mukirirwa mubagurira amapantaro umugabo kera hose yahoze ari umugabo ugomba kumenya inshingano ariko aba bagabo abo bagore biyemeje akazi ko kuvuga ngo umugabo umugore arahamagara umugabo akamubwira ati shere ati murakodesha ati ngwino ngiye mfite inzu nta kintu uzabura ni wanjye uzarya uzanywa abo nibo bahinduye abagabo babagira imbwa babavana mu nshingano abagabo bakabaye bazi ni nayo mpamvu rero ugomba kwitonda kugira ngo utaza kugwa mu mutego w'umuntu uri kurwanya wa muntu icyo nicyo bita rero politique nicyo nagusobanuri politique isobanuye kuba uri umunye politique ari kugahisha ibimenyetso byerekana kuri we ari nayo mpamvu muri politique buriya guhisha ibimenyetso niko kazi karimo kagoye kuruta ko kohereza amasasu cyangwa kohereza amagambo cyangwa kugambana ibimenyetso nibyo niko kazi karimo kavuna cyane rero umuntu ashobora kuguhamagara akakubwira ati kuzi amakuru aya n'aya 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 ati wowe nk'umuntu uba muri social media genda uyatangaze we rero icyo akora ni iki arakora akazi ko guhisha ibimenyetso bizerekana ko ari we icyo nicyo kintu kizanamuvuna kuko tayari yamaze kohereza iki yamaze kohereza isasu ryagiye uwabivuze yabivuze ari gushaka ukuntu agusiga muri uwo mutego wenyine kandi buriya hari ikintu abantu batazi buriya jya witondera umuntu buriya no mu bagore basanzwe umugore ashobora gushaka kuza kuguteranya n'undi akaza akakubwira atari kuzi ko kanaka hari ibintu yakumbwiyeho yarangiza agahigima iyo ahigimye uzi ikintu aba ashaka buriya abagira ngo agusigemo ibitekerezo by'uko hari amakuru agufiteho ugomba kumushaka nyamara arahigimye ni naryo jambo afite ryonyine kuri wowe ariko wowe kubera ko yahigimye hari n'akandi kantu yashyizemo karavuga ngo ngwino nshake ngwino ukomeze unyirukankeho kugira ngo nkubwire n'andi makuru urumva ibyo ngibyo nibyo bya bindi by'iterabwoba bajya batubwira hahandi uzatangira ikiganiro ukavuga uti ngiye ibimenyetso ndaje mbibaye ikiganiro kikarinda kirangira nta kimenyetso uzanye icyo nicyo bita iterabwoba no gusiga ibitekerezo mu bantu uri kumva icyo nicyo bita iterabwoba no gusiga ibitekerezo mu bantu utangiye ikiganiro uti ngiye ibimenyetso ngibi ndabifite hano
ikiganiro kikarinda gisoza urumva yego wereka abantu kuri mukuri ariko nyamara nta kimenyetso ufite ahubwo iryo terabwoba ni naryo ufite ryonyine kuri wa muntu ni ryo ufite ryonyine kuri wa muntu umuntu araza akakureba akakubwira ati atakuzi ko umuturanyi wawe wenda agashaka nk'ijambo akubwira ritoya yiri buhuze kuko nuko nawe bize akakubwira atakuzi ko buriya abagore kera nge nabaye mu bagore nabaye mu bintu byinshi cyane bigenda bimpa isomo nakuyemo amasomo menshi nashaka guhagarana n'umugore akakubaza atakosha ati buriya abana tubasize hehe wenda wese ko nta mukozi ufite mbasigiye nepo urumva yego uwo munsi ntabwo azaza ngo akubwire ngo akubwire ati kanaka yambwiye gutya na gutya ahubwo azafata wa munsi nyirizina niba ari umunsi wo kwa gatandatu azawufata mu mutwe hanyuma reka hashira ibyumweru bibiri aza gushaka akubwira tuzi ko hari igihe kanaka yigeze kumbwira akambwira ngo yagusigiye abana biramuvuna cyane ati hari igihe yanyuze yaje kundeba ari kuwa gatandatu nawe wakubitaho wa munsi wakwibuka ko wa munsi koko wa muntu akubwiye ari wo muntu uwo munsi uwo muntu yagusigiye umwana yakubwira n'ijambo rivuga ariko yarambwiye ngo yagusigiye abana badatekanye nta rindi jambo yongera kurenzaho kuko nta n'andi makuru afite yego akubitsemo ikintu cyo kumva ko wa muntu wakubwiye yabwiye ngo umwana basize kwa kanaka akubitsemo ikintu cyo kumva ko wa muntu ari umwanzi wawe kandi nta mwanzi nta mwanzi nawe rero uruvuga uti kanaka yambwiye ibi nibi uwo munsi wo kwa gatandatu ambwira ibi nibi urebe ko abibona iryo jambo akubwiye burya niryo afite ryonyine nta rindi urumva buri umuntu ashaka kuza mu nteko akaza akavuga yakubitamo amagambo nk'abiri y'icyongereza kandi wenda ni nayo afite yonyine nta n'andi yize wa muturage wari wagombaga guhaguruka tukatubwira n'ibitekerezo bye tukabyumva tukanabigenderaho agahita agira ubwo akavuga ati ubwo haje abavuga ibyongereza si ubungenda cyavuze kandi nyamara wa muntu icyongereza avuze cyagudu nicyo cyakamye uramutse umubajije n'ikindi kirengejeho ntacyo yamenya urumva rero ibyo bintu by'abagore usanga batega imitego akakubikamo ijambo byahinda abanyarwanda bavuga ngo n'uwimyoje abavuze avuze iki se mbwira icyo avuze ari imyoje avuze iki kubera ko yimyoje akubitsemo ikintu cyo kumva yuko hari icyo hari icyo avuze kandi ntacyo avuze kuki se wowe wumva ko hari icyo avuze kandi atakivuze ni ukwimyoza nyine aratukanye urumva ujya gutukana abanza kwimyoza wenda ashakaga no kugutuka yego uyo abantu rero benshi baravuga ngo ntihari ukwiye no kuvuga ibintu ese Dr. Yemi arabyakira gute baravuga ngo amarira ngo aramarira ngo na kubeshya ngo amarira se ngo nidutarira abantu benshi bikagenda gutyo babyibazaho ariko mu by'ukuri ntabwo turamenya ese nindamuha ayo makuru kuko avuga ko atarahari ndetse atigeze agera bitewe n'uko yararwaye yararimo ari mu bitaro aho yari yitegura kwibaruka yaranibarutse tumubwire iyo asubireyo nta mahoro kuko ntabwo arasaza wasanga nawe yarashutswe twaba turi kumucira urubanza inde ndayira oya nta wamuciriye urubanza ahubwo twamuhaye igitekerezo cy'uko agomba kujya akorera umwami azi urumva icyo niyo nama twamugiriye twamugiriye inama y'uko atagomba kujya ko aba igikoresho cy'umwanzi ntabwo ari umwanzi wa Dr. Yemi ariko yakoreye umwanzi wa Dr. Yemi urumva buriya nta rubanza umubara ahubwo wamugira inama zo kujya akora iki ataba igikoresho benshi bakibaza ngo umuntu babanye wo dore imbogo yafataga nk'aho ari umwana ari mama we ari umubyeyi we uyu munsi ko ataza ngo amubeshyere wasanga ari byo ariko nawe rega hari ibintu utabona uko usobanura nawe aravuga ko yabwiwe avuga ko yabyiboneye ubwo nta komantere ziraho ntazi noneho uwo muntu wabimubwiye rero namuhe n'ibyo bimenyetso abitwereke kuko buriya ikintu cyo kuvuga ngo ndaje mbereke ibimenyetso ukarinda urangiza ikiganiro nta kimenyetso ni ikivuga ko nawe ubwawe kivuga nta cyizere wifitiye kuko buriya hari igihe utavuga ikintu ariko kikaba gifite ubuvugiro kikaba cyakwivugira bwo bwacyo umwana iyo agiye ku ishuri
utiri unamubaza ngo wabaye wakanga ugafata birote niyo utamubaza byinshi nawe birote iramuvugira nawe rero niba ufite ikimenyetso gishobora kuvuga utiri uvuga ibyo byose yego aho kugira ngo hagira abakwikoma hagira abagutuka hagira abakwishyiramo ikimenyetso ufite kiraza gukora iki kwivugira kivuge na wa muntu ushaka kuvuga kandi ntekereza ko n'uwamubwiye amakuru abaye afite ibimenyetso nawe yayitangariza ntabwo yatuma my friend ni ukuri kw'Imana ntabwo ashobora gutuma umuntu waguha umuntu uvuga wakubwiye ayo makuru urumva yego umuntu wakubwiye ayo makuru nta muntu udakunda umunyakuri nawe ntiyanze kuba umunyakuri ngo abantu bamugarurire icyo kizere ariko kuko adafite ibimenyetso agiye gushaka kuwagira igikoresho kugira ngo wabe umwanzi hanyuma dahira ntabwo ari umwanzi wande wande wa Dr. M ahubwo yakoreye umwanzi wa Dr. M urumva yabaye afite nyirabuja buriye Dr. Yemwe noneho uyu munsi uri mu gahinda kwezi ntikurashira umukunzi we yitabye Imana kwashize ejo uyu munsi rero akaba atangiye kumva amakuru ameze gutya noneho aritwara mu gute biragenda gute niba yaragifite ihungabana ryo kubura umukunzi we noneho akaba atangiye kumuvuga amakuru ameze gutya erega buri areka nkubwire ntuzavuge ngo ngende umwere hano ndi kuri social media ndi kuvugira kuri imbere ya kamera ntabwo ndi bavuge ngo ndi kuvuga ngo ndi umwere kuko hari uwo ndi kubangamira hari n'uwo ndi kuvugira niba wowe uri ku ruhande rwa Dore Imbogo ariko hari uwo uri kubangamira wundi rero ntabwo uri umwere ahubwo wabogamye urumva yego ntabwo rero numva yuko umuntu ushaka kugukurikirana ashaka kuvuga ngo wowe uri umunyakuri biriya ibyo ngibyo ni ibisanzwe buri wese nyine avuga ibijyanye n'amarangamutima urumva njye nkunda kubivuga cyane urumva ibyo twitiranya nk'urukundo hari igihe biba atari urukundo urumva yego byinshi tukunda kubyitiranya ukareba umuntu ukareba yabuze uko agira ntafite uko agira urumva akakubwira ati njyewe ndatuje ibyo wita umutuzo ni ukubura ukugira ariko ufite ukugira ntabwo watuza nawe waba muba abantu bakakubona ariko impamvu bari kubona muri iyo shusho ni uko udafite ukugira yego umunsi uzaba udafite ukugira uzaba ufite ukugira rero na bwa bubasha nibwo tuzamenya uwo uriwe ariko uyu munsi ntitwakumenye kuko ntufite ukugira nibyo wita umutuzo muri wowe rero urumva ibyo tubona abantu birirwa baseka hano bagaseka bakaba bagwa neza umuntu ashobora kuba ari umuntu uraho ngaho kubera inyungu ngushakaho nkaba umuntu mwiza nkabaye imfura cyane ariko wowe ukabyitiranya n'urukundo wibyitiranya n'urukundo ko njye mfite impamvu zanjye ziri kungenza yego urumva rero ntabwo ntekereza ko abantu nibavuga ibyo bashatse ari kurwanya wenda uriya ariko nabwo si ukumurwanya nawe ari gukoreshwa ariko yibuke ko nuriya nundi nawe ni umuntu nundi nawe ni umuntu nawe akeneye kuvugirwa akeneye ubwo butabera bwawe ku giti cya wowe uri kwikorera wikumva ko ufite ukuri ntabwo ari ukuri kuko nawe ni umuntu yaba arira ari ukuri yaba arira atari ukuri urumva hari ibyo twebwe tugomba kumenya tukabishyira ku munzani ariko hari n'ibyo tutagomba kumenya amarira wariza agashoka Imana yonyine mu mutima wayo niyo izi kuri kubeshya ariko njye nk'umuntu ninjya kukunyomoza ndagendera ku marangamutima y'uko nkwanga yego urumva ibiri mu mutima wabimenywa n'Imana ariko ibyo njyewe nshaka gusesengura ko ibiri mu mutima wawe atari ukuri ni amarangamutima y'uko nshaka kukuvuga cyangwa y'uko nshaka kukurwanya ariko sindi muri wowe ngo nkumenye uyu munsi rero uvuze social media ejo nakoranye ikiganiro n'umumama umwe benshi bamenye witwa mama Dada dukorana ikiganiro avuga ukuntu wa mugabo babonye kuri social media waje hano bakicara bagakora ubukwe akamubwira ko ngo Imana imubwiye ngo barabanye Imana ibahuje nawe bakora ubukwe bwiza ndagukunda cyane nta wundi mugore nzazana utari wowe nzagira atari wowe niwe wa nyuma nta n'uwundi nari mfite uyu munsi ejo bundi twakoranye ikiganiro avuga ukuntu aya ari umutekamutwe ngo yari afite abandi bana yari afite undi mugore afite abana ngo 16 ndetse hari undi mugore w'isezerano bafitanye baza no gusezerana mu Rwanda basezerana mu murenge bajya muri mariage byose ngo yari afite abandi bana n'undi mugore n'irindi sezerano
uyu munsi social media aba mama aba papa bari kuri social media kubera iki bari guhemuka cyane ese ubundi nkubaza akabaza ubundi byo mwitijuru ritoya ku rugo kwa kuno umuntu ashaka kwicara akavuga ati urugo ni juru ritoya bishatse gusobanura icyo bunduka urugo ni wo ngiye kujya nishima inzangira ikibazo nkimutura umugabo afashe umugore amfashe tugirana inama tuganire ibyo ngibyo urugo no kwishima nyine no ni ryo juru ritoya bya byishimo ko biri kubura uyu munsi bya nyine ni ryo juru ritoya kuvuga ngo urugo ni juru ritoya nibyo byishimo byo mu rugo urukundo kuba umuntu akweretse urukundo iki none se ubwo nibyo ara twabigereranya n'icyo kintu urukundo ni juru urugo ni to juru ritoya none se niba ari urukundo niba ari ukubwirwa neza niba ari ukugaburirwa neza hari umuntu ubaho ukunda umuntu nka nyina w'umuntu ko ntarumva umuntu uvuga ngo mama ni ijuru ritoya ariko uramusiga uramukunda ariko wagiye kigera ukamusiga nyine nayo nakubajije ko ntarumva umuntu uvuga ngo mama ni ijuru ritoya bivuga ngo rero ijuru ritoya ku mugabo ni mu maguru y'umugore ni ijuru ritoya ku mugore ni mu maguru y'umugabo burase n'icyo bavugaga nge ndumva ari cyo gisobanuro kubera iki kubera yuko bibaye ari ukuvuga ngo ni urukundo wahawe ni urukundo uboneye ahantu ni urukundo ugize ute wabanza ukavuga ngo mama ni ijuru ritoya nicyo kintu ngira ngo wabiheraho ubivuga yego cyangwa se nanone tukavuga ngo ijuru ritoya ni uko ugiye gufinda ubuzima bwawe niyo mpamvu tubyita ijuru ritoya ubugiye gufinda ubuzima bwawe ubugiye kuba umuntu mukuru yego akaba ariyo mpamvu nyango byaba byitwa ko ari ijuru ritoya uyu munsi rero niba ashakigana wagikurikiranye mama dada ibyuriya mugore icyo namubwira nundi wese buriya sinzi ukuntu nabisobanura ariko buriya iyo uhuye n'umugabo warabyaye ufite abana warabyaye ufite abana yego nawe afite abana buriya urukundo ngende ufata nkaho iyo muri mu rukundo mwa muri mu kinya sibyo mwa muri mu kinya cy'ahantu mutazi ku buryo ushiduka wemereye umuntu ibyo uzamukorera kandi utazabishobora iyo mwicaye muri babiri muri gusezerana amasezerano y'urukundo ntabwo za nshingano ziba zihari burya mwa muvuga ngo tuzakundana ariko mutabaze inshingano mutabaze n'ibyo muzakora muri urwo rukundo ni nayo mpamvu byihutira buri muntu wese kuvuga ngo ndagukunda ngo uhaye isi n'ijuru kubera ko iyo mubivuga mayindizu ubwenge bwose bw'ibindi bintu byose buba bwagiye iyo muvuga ngo tuzakundana kugeza gupfa ntihaba harimo kuzabyara murabyibagirwa kandi nibyo bintu muzakenera kwaba tubyaye twa tutarabyaye nabyo bibiri barabivuga ariko buretse ibyo babivuga kwa padira ariko iyo bari mu rukundo ntago iyo bari muri cya kinya cya rwa rukundo ntabwo nta kindi kintu na kimwe kibaho ku isi babatekereza babitekereza bo ubwabo uko ari babiri urukundo rwabo uko ari babiri ntabwo rero babatekereza ngo ariko uyu mugore nsezeranyije yuko nzamukunda ndibuka ko afite abana batanu yego uyu mugore nsezeranyije ko nzamukunda ndibuka ko muri babagabo be bose bahari babyaranye harimo uzamuhoza ngo amakuru y'umwana ameze ate yego ese ndibuka ko ibyo bintu ubaye icyo gihe muri ako kanya mwicaranye muri kuvuga ngo turakundana habaye hari inshingano muzanye muri urwo rukundo ntekereza yuko mwahita mubisesa ako kanya ni nayo mpamvu mubyemera mwageramo hagati bikabananira kubera ko mwasezeranye urukundo rw'abantu babiri mutashyizemo inshingano z'ibyo muzakora ibyo rero niyo mpamvu mugira hagati bikabananira ugatangira ukibuka ko umugore wamushatse afite abana babiri kuko amashuri yageze yego ugatangira ukibuka yuko umugore wamushatse afite abana batanu kubera yuko imyenda irakenewe urumva umwana akeneye imyenda umwana akeneye kurya umwana akeneye kwambara nyamara ahandi mwari muri mu kinya ntabwo ibyo wabitekerezaga niyo mpamvu wakoze iki byakoroheye biraborohera kubivuga ariko kubikora bikabananira
niyo mpamvu mubivamo nta minsi irashira. Akavuga ngo ko asezeranyije ko tuzagumana uyu mugabo utangiye kumpinduka gutya niwe wahindukaze ataguhinduka nyine ubu ninge nankakubitana n'umugabo tugakundana azareba uko ndeshya areba uko ngana areba uko nsa bimushimishe nange ndebe igihagararo mu rukundo turimo uyu munsi akanababazwa mama akanababazwa yuko iyo avuga ati niyo wari kundeka ariko ntushake kuzanamo abana tubana ababana banje muri mu bibazo byawe wenda tukabijyana nanjye ariko abana banje ntibaze mu kibazo cyanjye nawe dufitanye uyu munsi yari kureka umugabo nibagiranye ikibazo n'umugore ahita kwajyana ku bana dore ko yavuze ngo yabwiye abana ngo narinzi ko wenda muri kumbazamu amakuru mumbwira ko yapfuye kumbe ni muzima mama wanyu nari nkwiriye kumva ngo ko yapfuye akugira ngo mumbwire ngo ni muzima akeneye ibi n'ibi ngibi ese abo bana nabo umugabo umwe ntabuwo cyangwa sabe ntagarabiwe ntabwo arabiwe abiwe ni umwe kandi babanyabizi ko afite abana barindwi yego umunani babanyabizi ko afite abana umunani none se reka nkubaze ikibazo uzi ko hari igihe umugabo umugore ngira ngo n'ubwashize twarabiganira ibyo bintu hari igihe uba ufite abana babiri cyangwa batatu warangiza ukavuga utakugira ngo njye nshake umugabo ejo azantesha umutwe erega buriya iyo ufite abana aka kantu aba bagore bakamenya iyo ufite abana babiri batatu umugabo akakubwira ngo aragukunda bya bindi uvuga ngo ugiye guhahira abana ngo ngiye gushaka umugabo ngo abana banjye babone uko babaho ntabwo aje gukemura ibibazo aje kongera ibindi kuko azagusigira undi agende urumva ibyo mwita rero ngo ngiye gushaka umugabo ngo kugira ngo anderere abana aje kongera ibibazo mu byo wari ufite ntagaje kubikemura kuko ntabwo azashobora kurera abana bawe batatu ahubwo aho kugira ngo izo nshingano zizamunanira zimunanire zisanga waranamubyariye urumva iki kintu abagore barakitiranye ugasanga umuntu arakubwira ngo mfite abana batatu ngo mfite abana bane ngo uwampa umugabo ngo nkareba yuko abana banjye bakwigira hejuru ahubwo waguha umugabo akakuzanira n'undi akagutera inda rero abanyabwenge bo ahita abibona ndakubwiza ukuri uriya mugore wari ufite abo bana umunani urumva nawe yataza nawe yarikunze mu kujya kubana n'uwo mugabo no gukundana n'uwo mugabo yarikunze yirebyeho ariko ntabwo yarebye kubana yabyaye kuko yaza kureba kubana yabyaye yari kumenya ko na Yesu n'umwana w'Imana n'Imana yaturemye hari ibyo itaduha kandi bifite byose ikatureka tukarira urumva ubu hari ibyo ukeneye kandi Imana yo mu ijuru niyitanga byose hari abo yabihaye wowe irabikwima kuki wumva yuko umwana w'umuntu umugabo azaza akaza mu bana munani agafata inshingano zo kurera abo bana ukumva kuki utagira ayo makenga yo gutekereza icyo kintu ese ubwo yabigusezeranyije ariko se atabimusezeranye se niba bari mu kinya cy'urukundo erega baba bari babiri baba bari mu nshingano zo gukundana ari babiri ntabwo bya bintu babitekerezaho kuko n'uriya mugore aramutse abitekereje akatekereza akavuga nawe ni ikikwereka ko aba yatwawe n'urukundo aba yatwawe n'amarangamutima y'urukundo ariko ntabwo aba yatekereje ku nshingano afite uburemere bwazo kuko aramutse azitekerejeho nta mugabo wamubeshye ariko kuko ageze muri mudu yo kumva ko umugabo arankunze gukundwa biraryoha cyane kubona umuntu ugukunda biraryoha yego kumva ngo umuntu aragukunze sasitara kubaza waramutse ute wiri ute sheri ese wariye urumva ubwo izo firingi nizo bagenderamo zikabibagiza ibizabakenera ejo niba uwo muntu azabibasha cyangwa atazabibasha niyo mpamvu rero uyu mutego mba muri kugwa mu mwarikunze ariko ibibazo mufite ntabwo mba mwarabishyize hagati ku meza nk'uko mushyiraho ikirahure na burushete muri kurya ngo muvuga mutu uyu munsi wa none turi kurya turakundanye turi kubwira na sheri iyo mubwira na sheri ishusho ibindi byose biba byahagaze niyo mpamvu rero igihe cyo kugira ngo mubigwemo birabananira kuko ntabwo uriya mugore niba abagore bazi ubwenge afite abana babiri abanza akavuga atakuye umugabo umbwira sheri ishusho noneho hari igihe umugabo arakubwira ati sheri ugahita umubwira uti umwana ntiyariye tayari ubwo nyine rwa rukundo wamaze kurwi urimo kurwinjiza muri
mu bibazo byawe umuntu yakubwiye ati wari yese uti sheri yakubwiye ati sheri wari yese ndimo kuhagira umwana yego ubwo buri kumwibutsa ko ufite abana ubwo buri kumwibutsa ko urukundo rwawe nubwo gukunza ariko rurimo izindi nshingano iyo yumvise rero umubwira ibyo cyane niho handi uzajya kumvuka arakubwiye ngo naramukunze cyane ngo mukunze ariko ngo numva afite stress nyinshi numva afite stress z'abana numva afite ibibazo byinshi ngo bituma nange numva yuko ngomba kumureka kuko kwanzemo ibindi bintu uburyo rubari urwako kanya urukundo rurongoza rurashukana akaraka ntiyavuze yaravuga avuga ko ngo mu gihe umunsi baba aza ngo babane bakora ubukwe basezerane ya umugabo yanyuze Uganda mu gihe yaravuye muri Amerika akaryamana n'undi mukobwa akaza aje gushyingiranwa n'uwo ngo avuga ati nubundi yari afite ingeso mbi none se ubundi ko ngiye muransetsega mujye mworoshye ibibazo hari imiti korohereza hari nigukeza burundu mujye mumwiboherohereza ibibazo ariko bitavuze ko byakoze iki byavuyeho urafa noze ekangwaze ubundi wa mwanya wo gufuha noze we ntufite abagabo wabyaranye nabo ibyo rero hari ibintu utekereza wajya kubyinjiramo cyane ukaba waba n'umusazi bigasaba yuko byoroshya aho kugira ngo kuko ntabwo uri bubikemure ntabwo uri bubivemo none mwanya wo gufuhira uwo mugiye kubyarana inshuro umunani kuki utafuhiye uwo wakubya uwakwambuye ubusugi urafuhira uwo mugiye kubyarana inshuro ya cyenda kugira ngo ufuhire uwo mugiye uwakwambuye ubusugi yego ariko harigiye baragusezeranije amasezerano nose izo mbyaro zose yazibyaye nta masezerano ariho oya ntabwo yasezeranye n'umugabo nose gusezerana mu rukiko nicyo cyemezo cyemeza yuko bavuga ko yafashe umwanzuro hari ubuzima yavuyemo bubi avuga mbonye umugore mbonye umugabo ugiye kunkiza amarira nabigusobanuriye iyo uhuye n'umukobwa mbere yuko umubaza ngo ufite papa ufite mama ufite umwana ufite iki barabanza ukamubwira ngo yakoze ko ufite amaso meza buriya mwakoze ko amaguru yawe ari meza urumva ngo ariko ngo uzi ko uri mwiza ibyo byose byo kumubaza se na nyina ubigeraho nyuma ariko ikibazo cyawe wamaze kugitambutsa yego abazi ubwenge rero hari igihe akubwira ibintu ukumva birakakaye ntabwo uzabibamo imyaka myinshi nibo wumva rero ngo yamubenze ngo twarabanye tukundana twari tumaranye imyaka itatu burya rero gushyigikira umuntu wabenze umuntu batarabana burya bari intwari umuntu wabenze umuntu batarabana ya baba tumushyigikire kandi burya njyewe namukora no mu ntoki nkamukunda cyane burya bareba kareba imisaraba yawe atazayivamo akavuga ati wapi sinjye kwirahuraho umuri ntago nge ntago bazabishoborega umuntu atanga yego umuntu ntatanga icyo afite ariko kandi nanone iki kurimo urabanzukare bubasha bwacyo ukareba ubushobozi bwacyo ntago umunzani wawiko ntago umunzani ujya ibiro bitanu wawikoreza ibiro jana ngo bikunde niyo mpamvu habaho iminzani itandukanye urumva habaho iminzani yikorera ibiro 10 itarenze ibiro 10 hakabaho niyikorera ibiro ijana hakabaho n'ibikorera ibiro senkani ya mabuye burya haba hamabuye ukugenda uyashyira urumva rero niba banye nawe mugakundana mukaryamana mukagira gute burya hari ibintu wa waramubwiye bifite uburemere yumva atazabamo imyaka yose akavuga ataho kugira ngo nkujyane tujye gusezerana witwe ko washatse umugabo cyangwa umugore reka ibi bibazo sinabivamo buriya njye w'umuntu yabenze umuntu batarabana ndamukunda cyane ababona ibyo bibazo atazabivamo umugore wakwihanganiye yavuze ko hanigiye baba bamaze kubana yagize ataha agasanga muri bage ye harimo udukingirizo twakoreshejwe aramubwira ngo se bimeze gute aravuga ngo ariko ubwo ndashaka gusenya reka mureke simbuwaze ibintu byinshi akihangana umugore se afite gahunda yo kubaka ahubwo njyewe numva mwakagiye mutugura mukaduha n'abagabo banyu bakatwitwaza ahubwo uwo mugabo ni imfura umugabo wibuka agakingiriza ntakuzanira uburwayi urabura kumushimira ahubwo wahita umuhereza igikombe cy'amata cyangwa ukamuhana bizo bishoboye mubure kujya mugenda ngo muzigure muzishyire mu mabaga abagabo banyu bagende bazitwaje none mwebwe muri no gutaka ngo mwazi basanganye ya naziguriye yazibutse arazigurira iryo ni ishimwe rikomeye bajye bazigura ya papa birayi
ukavuga ngo umugabo wanjye akunda ibirayi abikunda bitogosheje abikunda ari ifiriti ugende umubaze utubukingiriza ukunda gukoresha nubuye ntabwo bugira amoko nkuko pampa zambikwa abana nazo zigira amoko yewe ubumugurira umubwitisheri bwitwaze ntiwamenya ushaka kugenda ugakubitana n'igisitaza tamenye kugwira hageze cyane nuko bidashoboka bakamwambika akagenda akambaye nukuri kw'Imana nuko bidashoboka ubundi wakabaye ukamwambika ukamugotika ubwo uragira inama abagore bajye bagura udukingirizo abagore bakigenda rege tutabonera igisubizo uriyakira nako so kwiyakira ubwo nyine uremera icyo udafite igisubizo uremera urumva urumva ntabwo rero ntekereza ko buriya buri igitsina gore igitsina gore tumeze nka za ndirimbo nyine ziza zikarya hiti zarangira zikarangira urumva icyo utaboneye rero mu bukobwa bwa buri kiri mwiza buriya rero harahugera ukemera ugafasha agapira hasi niba ufite abana batanu batandatu barindwi umunani bakaba atarabu uwo mugabo sibyo hari aho bita guca bugufi ukabutakirengera ariko ukaba uri kurengera umwana wabyaye kugira ngo arye urumva niba ubona bishoboka yego urumva icyo utakuye mu bukumi bwawe ugifite itoto abantu bakiguharaye icyo utakuye aho ngaho tumeze nka za ndirimbo indirimbo iraza igahitinga buriya rero n'umugore rero umwana w'umukobwa arahitinga ibere rigahagarara rigahamagara buri wese urumva rigahagarara ko igihe cyagera rikagwa ntabwo rimeze nk'iry'abagabo buryo iry'abagabo rihora rihagaze urumva iry'abagabo rihora rihagaze nk'igiti cy'amashanyarazi ariko iry'abagore ryawe rikagwa rero hari aho bigera ukika kubera iki ukika kubera abana ntabwo uzara ruvuza w'umugabo ngo ndabona wagendanye ubukingirizo kandi ufite abana umunani ugize imana kuzaniye ikiro cy'umuceri abana bagiye kurya hari aho bigera nyine ukanyagirwa ukapfa rubi ukavuga uti n'abana banjye iyo bitabaye ibyo rero ubu umubyeyi w'ikigoryi urumva iyo bitaguhiriye nyine hari uruhande uhengamiramo bimwe bigapfa ibindi bigakira umugabo ni mubi ariko umwana agomba kubaho hari akantu wari uvuze ngo niwe wakwambuye ubusugi ubwo ushyigikiye ko igitekerezo cyawe ni uko waza ujya gushaka yaza agenda ibyo bintu ataranabitekereza ntawe urarungurukayo none se ubwo reka nkubaze niba umugabo wakwambuye ubusugi akakubyaza umwana w'imfura kandi nawe ari imfura ye niba atarakubashye kuki wumva yuko ugiye kubyaza inshuro ya cyenda wari uzakubaha ayo makenga rero wagombaga kuyagira mbere yuko ibi birahinduka ariko none se nyine bihinduka gute bihinduka kubera ko nyine wa muntu za nshingano yiyemeje yita ko ari izoroheje azigezemo asanze zirakomeye erega uwo mugabo abo bana afite bari kurerwa na ba nyina nabo bari guteka imitwe hirya no hino kugira ngo abana babo bakure nawe rero nawe yakujeho urumva erega uwo wanze aba afite undi wamukunze uwamukunze nawe aba afite iki aba afite uwamwanze aba bagore birirwa bagaburira abagabo nibo bari gutuma abagabo babimbwa abo bagore bafashe inshingano zo kwirirwa mutunga abagabo mukirirwa mubagurira amapantaro umugabo kera hose yahoze ari umugabo ugomba kumenya inshingano ariko abo bagore biyemeje akazi ko kuvuga ngo umugore arahamagara umugabo akamubwira ati sheri ati murakodesha ati ngwino ngiye mfite inzu nta kintu uzabura n'iwanjye uzarya uzanywa abo nibo bahinduye abagabo babagira imbwa babavana mu nshingano abagabo bakabaye bazi aba bagore nibo bari gutuma aba bagore bagaburira abagabo nibo bari gutuma abagabo bakora iki bagira impinduka zo kutamenya inshingano zabo kandi ubwo bari bakwiriye kubishimirwa kuko bari kubafasha bari bakwiriye kubishimira kuko bari gufasha mu muryango njye wari rwose aramutse agufashije ari umugore w'umukire akambwira ati umugore w'umukire afite kadasitiri niyi ati ngiye gusezerana nawe ejo n'ejo bundi tuzatwayigabanya inkuzanire yo ko wagenderaga ubusa se n'utwo wakoreye nari kutubona njyenyine ukaduha abandi noneho nkansi ko ugiye kuguha ubwo umugabo wahita umutanga direct none se ubundi ko yijyana ubundi ko yijyana aba bagore rero nibo bari gutuma abagabo bacu
bananirwa gukomera ngo bumve ko bagomba gufata inshingano nk'abagore kuko indaya ziratuzengereje zirirwa zigaburira abagabo urumva niba se basubaye indaya emera basi aza kurongora na kugaburira urumva akumane za nshingano z'uko agomba kuba umugabo wimwereka yuko uri bumuhe igitsina ngo umuhe n'amafaranga sibyo basi niburi indaya emera aza kurongore aguha amafaranga anamenye n'inshingano ariko wimukorera ibintu byose ngo bikunde kuko nimwe muri kubagira abo batari bo hari n'abakwishyura nyuma akazi karangiye abagabo se abagore bakakora kwishyura cyane kujya tubizi kubagabo cyane ke rwose nimufata ingamba urumva ni ugukeneye nawe yegura mukeneye ariko nta buriya rero bira bintu byo kwihoma kwihoma kwirirwa winginga tabwo ushaka kwinginga ikintu kitwa urukundo ngo bizakunde umva umugabo niyo wamuhiki niyo wamuhi indege niyo umugabo yaba ari umukarana agashaka umukobwa wa president yashatse kukwandagaza arakwandagaza ntabwo buriya ukuba ufite amafaranga nyine aragendera kuko ufite amafaranga ariko ntabwo agukunda urumva ntabwo agukunda n'ubundi igihe kizagera gute ayisangire babandi bamwishyura oya n'abatamwishyura shorega nabo barakunda ariko abagabo bose ndago baca inyuma abagore babo ni aba baca inyuma ni nka 5% oya niyo yaba namuca n'inyuma ibyo ntago bijya bisenyura urugo buriya niyo mpamvu uzajya kubona ukabona umugore n'umugabo babafatiye muri logi umugore agahita aza akabwira umugabo we kandi bamufatanye n'undi mugore yatambwiye ati sheri ngwino twitahire kandi amufatanye n'undi mugore noneho umugabo wo wa mugore ahita amubwira ati sanga uriya mugabo agutware fata utwawe ugende ntunyinjire mu rugo bivuga ngo rero nta mugore ujya usenya kubera ko umugabo yasambanye ntibibaho nta mugore ujya usenya kuko umugabo yasambanye ahubwo umugabo arasenya kuko umugore yasambanye abajemo kwikunda cyane barikunda nyine abagabo barikunda niyo mpamvu ntabwo urukundo afite ari urwawe ahubwo icyo azareba cyose akagikunda azakigirira amarangamutima ahita abona ko kimukwiye niko kwikunda kw'abagabo niyo mpamvu na wa wundi yasize mu rugo agiye gusambana nava gusambana akagufatana n'umugabo nawe azaza gushyiraho urubanza rwo kuko asambanye kuko yikunda cyane arumva ko ibintu byose bigomba kubibye arumva ko rero aragukunda akagushyira mu rugo ukaba adresse adresse yo kumaza ngo ariko utahaye ufite umugore kuko ntagazerekana za ndaya zose yego azaba afite umugore umwe agomba kumubera adresse mbese ni mu cyaro ni ku ivuko iyo atasubiye kwa nyina asubira ku mugore we ubwo afite amavuko abiri aragenda akajya muri abo bagore akabazengurukamo urumva hanyuma akaba afite adresse ebyiri akaba afite adresse z'ahavuka akaba afite adresse n'aho yashatse aho adaheruka yego urumva rero babandi biyubashye yagendana nabo babandi atereka ingeso ze nibazazana kwa madamu akababwira turu n'urugo rwanjye urumva hanyuma nyina wa kabiri hanyuma usanga umugore yazanye yabanye n'umugabo umugore arusha n'ubushobozi umugabo rimwe na rimwe ugasanga byose ni umugore ubikora ariko bikarangira n'ubundi umugabo amuciye inyuma ibyo rero nibyo bibi ngewe nagira inama umugore kereka ari umugabo we bafatanyije yazanye nanjye nazanye ibyo biremewe ariko guhonga umugabo kugira ngo agutunge cyangwa agukunde iryo ni ikosa nimutange ibitsina byanyu mwa bagore mwe bamwandayamwe ariko mwirinde kugaburira abagabo urumva mwirinde kugaburira abagabo mwirinde kwambika abagabo umugabo agomba kwiyambika agomba kwigaburira akagaburira n'abandi urumva akagaburira n'abandi umugabo n'ukora akitunga agatunga n'abandi izo nizo nshingano z'umugabo rero ngewe simbwiye indaya ngo nizireke nizitanga igitsina cyawe ariko mwitanga amafaranga yanyu yo mu mufuka umugabo niwe ugomba kugutunga niwe ugomba kugaburira niba yanyanze nk'umugore akaguhungiraho wiyimuha amafaranga kuko urimo uramugira imbwa urumva uko uyamuha nawe ejo azagushirana nawe wagutajye ku wundi uyafite urumva icyo cyorezo rero kigomba gucika kuba indaya ko sinakubuza kuba indaya ariko ndakubuza gutanga amafaranga uyaha umugabo
uramutunga kugira ngo agukunde kubera iki uramutungira iki abamuhaye agahimbaza musti kiki kuko yamurongoye neza se ubwo rero ko gahimbaza musti nyene niko kari kubashuka agahimbaza musti mwishukwa mwishukwa pe bindaye ubwo ni wo mwuga wahisemo nicyo ubona kikubereye ariko ibintu byo gutunga umugabo rwose mubigabanye aho kugira ngo utunge umugabo genda urebe gutera inda umubyare ubyare mu mwana umutunge kuko umwana arakura yitwa wawe arakura azagufasha ariko umugabo ararya ashyira abandi ararya ashyira abandi uko witwa umugore uko witwa ngo umugore ni nyina wundi arya n'umugabo nuko urumva nibasambana ariko bagabanye ibintu byo kudutungira abagabo kubaha amafaranga barimo baratuma abagabo bacu bababanebwe urumva umugabo araza yava ku mugore yamurongoye yamuhaye amafaranga yakugaburiye inkoko nta posho watanze wagera mu rugo umugore yakubwira atako kwiki niki cyabuze abandi bagore basi gukora wowe uri ikinyabari kirirwa cyicaye ngaho urirwa untesha umutwe kandi ahavuye nuko bamugaburiye bamuhaye ibintu byose bamuhaye bamuhanaye urugendo nose we nibimara kugushirana sibyo abanyarwanda baciye umugani ngo inkoni ya mukeba ngo uyirenze urugo nibyo baciye uwo mugani n'icyo usobanuye usobanuye yuko ngo inkoni ya muke inkoni ikubise mukeba yirenze urugo impamvu yirenze urugo ni ukugira ngo nayo itazagukubita urumva ni ukugira ngo nayo itazagukubita ayo mafaranga uri kumuha namara gushira azajya ku bandi niba unakoze ikosa ryo kunca inyuma niba ukoze ikosa ryo kuntwarira umugabo wikora ikosa ryo kumutunga kuko ayo mafaranga nagushirana nawe azaguta wagira inama umukobwa wo kujya kubagwa inama umukobwa ufite amafaranga kujya kubana n'umusore udafite amafaranga nuko amukunze umusore udafite amafaranga umukobwa akajya kubana n'umusore ariko umukobwa afite amafaranga arenza ayo umusore afite njyewe buriya ari njyewe uziko nabigenza nagukunze nta amafaranga ufite uri umugabo nakubwira ngo ntere inda yayandi nari kuguhanya tungishemo umwana nkubyariye ahubwo usabye se ko mubana guhushya nkagutunga uri umugabo kuko rwose ibi ni iki kubera iki se ushobora kutamutunga ariko urugo ukajya utanga cyane inkunga y'urugo cyangwa se kubaka yabari bikenerwa cyane wowe ibyo birahari rero kubikora turabikora ariko ukabikora ugira ngo uri kumwe n'umuntu ariko ubwo ugasanga cyagihe uko agenda kuvanamo amafaranga akakarya akayagishyira abandi urumva akagenda akajya gutunga abandi niyo ateretesha abandi urimo uramusiga urimo uramunogereza kugira ngo abandi abari bo bazamubwira yuko ari mwiza seke nyamara wowe urabimubwira bikamera nk'ibisanzwe nyine rero ikintu cyitwa kuvuga ngo utunze umugabo umuhaye amafaranga afite amaguru afite amaboko ubushobozi ntibungana nago nkubwiye ngo ubwire umugabo wagiye gukora muri minisiteri runaka niba ari umuyede n'umuyede nagenda ajye gushaka ku kazi k'ubuyede yego urumva niba ari umufundi n'umufundi nagenda ahaguruka ajye kugashaka urumva rero igihe narababwiye ngo umuti amara kwicuza n'uburwayi umuntu yitera umuti wabwo rero ni ukutagira amarangamutima amarangamutima rero abyara ikihe kibazo abyara ikibazo cyo kwicuza cyo guhora uvuga ngo kuki ntamenye iyo ugize amarangamutima menshi cyane buriya nugirira umuntu icyizere ujye umenya ngo kimwe cya kabiri cy'ibyawe cy'ubuzima bwawe hari icyo urabutanze urigomwe hashobora no kuzamo risike niba umuntu akubwiye ati ngiye gufata amafaranga muri banki ntizi icyangombwa cyawe kimwe cya kabiri cy'ubuzima bwawe umugabanyirijeho urabumuhaye cya cyangombwa azakijyana afata amafaranga agenda agura inzu narangiza yange kwishyura bateze iyawe kuko icyangombwa ni cyawe ayo ni amarangamutima birakorwa kandi cyane ayo ni amarangamutima azakuzanira kwicuza ubwo burwayi rero buravurwa bugakira buvurwa nandi nta wundi muganga usibye wowe kwicuza bizana n'amarangamutima y'ubugoryi urumva
niba rero wikunda banza ugabanya amaranga mutima yange ari muri wowe bizakugabanyiriza no kwicuza inshuro nyinshi cyane bivuze ngo niba uri umusore shaka amafaranga ushake n'umugore shaka amafaranga ushaka umugore amafaranga y'umugore ntimukazajye muyabara nkaho urumva agomba ni inkunga Juu ya barangi hunga ya reta. Mafaranga y'umugore juu ya barangi hunga ya reta. Urumva. Ije mu gihe runaka ariko idakuraho yuko ugomba gukora. Yego. Urumva. Idakuraho yuko ugomba gukora. Kuba uko buri munsi barabadushishikariza gushaka batubwira ngo komona wagiye. Ngo ni pwenye nyamara gukire kuzana umugore. Amafaranga ko ndarayabona ninzajya muri rwaro go bakansohora mu nzajya. Buriya iyo uzanye umugore uri umusore urumva? Iyo uzanye umugore uri umusore ukaba nta bushobozi ufite, ukaba nta mafaranga ufite. Uzi ikintu buriya umugore akungura? Ikintu agufasha no kugira ngo muri dukeya wabonaga dukorerwe mu gihe kigomba dukorwa icyo tugomba gukorwa. Dukorwe atari kujya mu kabari. Dukorwe atari ukugura ishati dukorwe atari ukuvuga ngo abandi basore basohotse nanjye nsohokanye nabo icyo gihe duki ufite tugira umumaro niyo mpamvu bavuga ngo umugore azana umugisha tugira umumaro kuko duhita tujya ku murongo yego tumenya guhahira ukwezi ugahita umenya gutaha kare ugahita umenya yuko niba wanywaga amacupa 10 ugomba kunywa rimwe kuko hari uwo muri gusangira ukagendera no kugitsure cy'umugore gakugendera kugitsure cy'umugore si ukubinganzwa ahubwo no kugendera mu murongo w'uko ugomba kugira umuntu utinya kwari uwo muri kumwe urajya ahantu uri umusore ukarya ukanywa udatekereza ariko uyu ufite umugore uratekereza uti ugakoramo rimwe cyangwa se rimwe na rimwe ugahugira muri telefone kugira ngo utarye ugahaga umugore akaza kukubaza iyo wariye rero ntabwo kuvuga ngo ushatse umugore ntago suku ugomba gushaka amafaranga menshi urumva kuko ntago umugore ari business ntabwo ari business ugiye gushoramo amafaranga kugira ngo izunguke urumva ni umuntu uma mugiye kubana ubuzima bwawe bwose duki ufite rero uzana umugore kandi muri duki ufite mukabana kandi muri duki none zarumva abakene ntibiga abantu bo mu byaro babaye mu byaro ntago aribo baza bakaba ba ministry banyina barahingaga yego banyina barahingaga bara abakene vuba cyane ndamuzana Jennifer nduva dutugana ku musozo w'ikiganiro kiza turimo turagirana kiri mu nyigisho nyinshi kirimo ubutumwa bwinshi cyane kirimo kugira umunama umuntu avuga ati mbere yo gufata umwanzuro ujya muri ibi bintu uzabanze ubitekerezeho cyangwa ubanze ukorera ibi ngibi kugira ngo ubigereho ndumva twagana ku musozo urashaka ko tugana ku musozo cyangwa ushaka ko nongera handi magambo ndashaka kuyongeraho tugana ku musozo umbazanye nibyo nongera siyo umunyamakuru ubwo nawe umpirikiraho inshingano zose uyise umpirikiraho inshingano zose umpirikiraho kuba umutumirwa umpirikiraho no kuba umunyamakuru reka nkubaze kano kantu kanyuma dusoza ntabwo ndi bukubaze ngo uwawe gute ngo washyingira wafata umukobwa ukamushyingira umusore bahuye rimwe bakahita bakora umurenge oya rimwe bwo ntabwo byakunda kandi erega buriya hari ikintu utabonera igisubizo buriya papa wawe agufite mu nshingano nk'umwana yabyaye ariko ntabwo agufite mu nshingano mu bitekerezo bitewe n'imyaka ufite urumva buriya ushaka kumubwira uti rukwete rwashasha akarugura kuko niyo wagera imyaka 50 afite inshingano zo kurugura yego ushobora kumubwira ariko ufashe umwanzuro uti njyewe nakunze uyu muntu ushakubwira ati mwamenye igihe kingana gute kuva ryari nerega ushaka kumenyana nawe uyu munsi mwabana mu bikabahira ushaka no kubana nawe imyaka 3 mutarabana mugikundana mwabana mugatandukana hashize ukwezi yego byose ni amahirwe bura ntazagiye umuntu kubwira ngo ni umuhanga mu bintu bijyanye n'urugo niyo mpamvu rero ushaka gushaka umugore ushobora gushaka ushaka kuvuga ngo umukobwa wanjye yanze umuntu ufite akaboko kamwe yashaka ufite amaboko abiri akazacika amaguru yombi urumva nyuma ibyo ni ibintu bisanzwe rero ibintu byose ubitega iminsi kuko igisubizo ntacyo uba ufite uba ufite icyo uwo munsi uba ufite icyo ibiryo watetse uba ufite icyo amata ushaka kunywa hasho ushaka ko aturuka ariko hari ibyo udafitiye igisubizo nyine nawe utegereza nk'uko umubyeyi arabyara
akanyura muri ekografi bakamubwira ati ni umuhungu cyangwa ni umukobwa eh ariko ibintu bijyanye n'ubwonko n'ubwenge eh nawe arategereza akazareba ngo wa mwana wanjye yavutse afite ubwenge buri ku gipimo kiniki ndagushimiye cyane ndagushimiye cyane wowe twanyumukira kigo ndagushimiye cyane wowe ugiye gukora subscription kugira ngo umuryango wacu umugari wawe kujya bafite naho ugera aho hanze ko aho handitse comment niho hagenewe kugira ngo uhakande ushyiremo igitekerezo cyawe yaba ari inyunganizi yaba ari ubutumwa yaba ari inkuru ifuza kuba watanga watambutsa wabe waduhamagara cyangwa se ukabyandika muri commentary tukakuvugisha nitwa Nepo rero ndagushimiye Imana ikomeze gukurinda.